turi kuririmba mbona haje umutwa w'abadayimoni batatu baje gutwara Roza kandi bashaka kumwinjiza muri Gihenomu. Noneho nditegereza ndareba muri jyahere kwa ngize mbwira Yesu nitwumvikana. Uno mukobwa ntarava mu mubiri kandi tuhageze ndi umwarimu wabo uyu ni perezida wa korale. Turamusabira imbabazi ku ikosa yakoze gutekereza yuko ntacyo mumariye ariko ye kujya mu irimbukiro era gukoreye. Muri uwo mwanya ndi gusenga ngiye kubona mbona haje umucyo mwinshi mbona abandi bamarayika batatu baraje. Uwo mwanya Yesu arahagarara arambwira ngo iyo mutagera hano uyu mukobwa arakase inzira y'Igihenomu wa munsi atuka Imana ngo yamuhaye ubukene ntago yagwese sindamenye ikintu nakora hagatanga ndamubwirana umugore we yamaze gupfa ngo yego ndamubwirana uyu mubyeyi arakenewe kandi Imana imujyana ntigeze ibimbwira ni nge mbayoboye ntago Imana yakora ibintu bimpishe kandi ari ngiyewe mukuru umwarimu wanyu bayoboye kwanze ikibazo cy'ambere nshaka kubaza ugenda ubanze wumva icyo ngiye kukubwira aragenda ariko uwo mwanya mbwira abantu batandatu twasenganaga ndabwirana nti uwacu yamaze kuva mu mubiri yabaye nka tabita yapfuye ariko nta muntu muri mwaba nkariberata wumva yabawe ninde arabura tugiye kumugarura ko Petero yazuye tabita byakozwe n'intumwa harabyerekana aho azura tabita kagaruka mu mubiri kandi yari yapfuye kandi Yesu yaravuze muri Yohana 14 kuri 12 ngo nuko nuko ndabwira yukunyizera mirimo nkora n'abazayikora ndetse azakora niruta ko njya kwa data niyo mpamvu kuzura liberata byari ngombwa nshingiye kuri riya jambo ndavuga nti liberata aho ugeze ugenda ndagutegetse ubugingo nibugusubiremo wagiye tukigukeneye nta wundi twazabona umeze nkaho ni mwami Yesu ndagushimye ko agarutse wari umutwa utabivuze amen nituririmbe 48 mu gakiza turayiririmba turayirangiza aritsamura areguka tumuhereza amazi arazuka aracyari muzima na bugingo nu hari ikibazo bazaho ngaho aha rero izimbaraga ziracyakora ziracyakomeje kuko uwiteka ariwe mana afite ko nabazungu bafata intanga z'umugabo n'iz'umugore ugatanga miliyoni nyinshi bakazihuza umwana haranze kwirema karemwa ubwo ni uburyo buri fuzikari bigaragara noro nange mu kwizera nuko tubigenza mbwira madamu nturizeye uko twategeka intanga zikurimo zikajya mu ntanga z'ingumba ati cyana afata mfata umutwe we nafata mu nda ye turasenga ndavuga numva ntanga zi n'umugore wanjye ndabategetse kujya muri uyu mama nge nabyaye abana batatu n'abandi basigaye nyuma mwese mwitabira hangaha hanyuma nabati n'iziri mu ijuru izakoze kuri Elizabeth umukecuru na Sara na Hana mwese mba hayitegeko kwinjira muri umugore niba ari karande ndamena guri imivumo yose ndatura urubyaro mu izina ry'Uwiteka ndamwe ati mama agenda Imana iguhaye abana nkoresha impano yo kwizera no gukora ibitangaza amezi abiri nkurikirana bya bindi navuze ko byabaye nsanga arimo arakiragura bakunzi bya Yeshua TV ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo nkuko mubizi ushize hari igice cy'ubuhamya twari twatambutseho amazina yanjye nitwa Nzeyimana Damascene ubushize naye nabahaye igice cya mbere cy'ubuhamya hanyuma rero ubungeze mu mwanya ngiye gutanga igice cya kabiri ndi umugabo wubatse mfite umugore mfite abana batatu nkora umurimo w'Imana wo kubwiriza ubutumwa bwiza singira umupaka ntabwo ngira ngarukira noneho mfite abana batatu telefone mbarizwaho ni 0782487427 ubushize nababwiye uburyo Imana yaciye akaguru kanjyemo kabiri ntikarekana ariko abaganga bavuga ko bagomba kugaca kubera kutumvira umuhamagaro nari ngeze ahantu bivugwa ngo umudugudu ubatswe mpinga w'umusozi ntibasha kwihisha iryo jambo nakoresha insezera mu rusengero kuri ADEPR paruwasi bita Gitarama mu ihuriro rya Kiboga icyo gihe paruwasi yari Gitarama hari muri za 88 ariko nakira gakiza inani kane mu kwa 12 mbatse mu kwa 85 mu kwezi kwa gatandatu hanyuma rero igice cya kabiri kiravuga ngo ibitangaza Imana yankoresheje maze kumvira umuhamagaro niho tugeze naho ngaho dukomereza Imana nyirijuru ibagirire neza ibitangaza Imana yankoresheje maze kumvira umuhamagaro naho ngaho hanyuma nkuko nari nabifuse ubushize icyo gihe kwa nari naranze kumvira umuhamagaro birumvikana n'iki kintu nasorejeho bigira igihe batanga itangazo ko nari ndwariye ku mudiya ko nitwa Nzeyimana Leonard utuye ku rugarika hafi y'umudugudu wa Kiboga nyine hanyuma atanga itangazo rihamagaza uwitwa Byago Donati ni wari pastori wacu ko uwitwa Nzeyimana Damascene arwariye cyane kwa Nzeyimana Leonard basabwe kuza kumujyana byihutirwa kuko arembye bikomeye yaraje nyine asanga ndaho nararembye na igufa ryaratandukanye rwose harimo ikintu kirara rimunze kuri akaguru k'iburyo hanyuma bajya gusenga bagiye gusenga umwami Yesu araza aza mwiyereko ndamubona arambwira ngo urashaka kunkorera ufite amaguru abiri cyangwa uzankorera ufite kamwe ndamubwira ati nzakorera mfite amaguru abiri n'unkize akoraho ufa ritangira guterana ikimwaro cya mbere nagendesheje inkoni ebyiri ikimwaro cya kabiri ngendesha imwe hanyuma ndakira mitansubiri wacu nemera kumvira umuhamagaro
Nuko hanyuma rero igihe cyarageze ndagenda mbwira umushumba ko nemeye kuba umwarimu ko barabinsabaga kandi ari njye muntu warotije umwuka wera mu bantu baraho barabantu b'abanyedini bakeneye umuntu usobanukiwe ushobora kubafasha kubuhindura imitima y'abantu abantu bakakira gakiza nuko ubwo rero narabyemeye ntangira kwinjira mu hamagaro bansengera mwaka 90 ku mwarimu yobora rusengero kuri ade preparo wa senyange umudugudu wari ivungu ntangira ivuga butumwa hanyuma rero mu ryo vuga butumwa nakoraga cyakigeragezo cy'ubukene gitangira gukomeza kuza kuko ade pere yampembaga amafaranga 300 ku kwezi akavaho icyacu 30 akavaho 3% ubwo no kuvuga ngo ku kwezi natahanaga amafaranga 260 narimo hanyuma giye kiza kugera njya mu bijyana no gucuruza amashaza nyakura ku kibuye nyajyana igitarama icyo gihe nararagayo bya birumvikana hanyuma ku rusengero ku kimwero umudiye ko numuka burunda kwigisha imana irasangira ngo rose naguhamagariye gucuruza naguhamagariye kuba umubwiriza butumwa none ibyo bintu wagiye mo simbishaka hanyuma ibanza kubizana mwiyere kwa mbona ndangura ikigori kimwe kuri 5 nkagicuruza kuri 20 isuka nyishyira ku musozi ibyo natetse ndabifungirana unyereka ibyo arambira ngo isuka ni bibiliya uguhamagaye n'ubutunzi n'ibyo byabigori waranguraga hanyuma ibyo kurya wafungiranye mu nzu n'inyisho nziza z'impuguro haga bakirisitu uragiye ariko nta kizo zabonamo intego nari mfite kwari kugura inka ikimasa ikabyara inyana inkorora nka umuntu uteye imbere hanyuma rero giye cyarageze amafaranga amaze kuyagwiza barayanyiba abajura babiri baraganira umwe yashikuza mufuko w'ishati ndi gusubiza undi mu byo yarambajije hanyuma rero amafaranga agenda atyo ijwi rirambwira ngo genda ujye gukora umurimo wanjye wikomeza kugenda mu bindi kuko naragupimye nsanga umutima wawe gucuruza no kubwiriza ntibijyana uhanze amaso ku butunzi aho kugira ngo uhombe naguhombye ndagiye nasaba umushumba imbabazi ndabati nemeye gukomeza umurimo ihanganira ubukene n'ibibazo byose biri muri wo hanyuma rero biza kugenda uko Imana iramfasha cyakora imyaka 2 nyimaze kuri paruwase baranyimuranjya ku mudugudu umwe bita rwa mikere nyobara n'undi witwa Impanga aho hantu hombi nahakoraga mu midugudu ibiri yose kintu cyamfashije cya mbere muri uwo murimo Imana itangira gukorana nanjye irambwira ngo kugira ngo ubyutse bujye imbere nuko ugomba gufata ibihe byinshi byo gusenga ntangira kufata ibihe by'amasengesho hanyuma irambwira ngo ngiye kujya nteza indwara abantu mbazane mu rusengero ubasengere bakire nibamara gukira hanyuma icyo gihe bazajya binjira mu rusengero ubyutse butangire bukomeze umuntu wa mbere yitwa Higiro Pascal yari umusazi ugenda ku musozi aza kurusengera bati niko pastor ati ko mukiza abandi nange mwankiza tugenda kumenagura ibicuma n'ibindi baterekereragamo iwabo baturage baraduseka ravata barokore bagiye kuba basaze ku musozi twamusengeye giye kingana n'amezi abiri arakira arakizwa bene babaza mu rusengero batanga amatungo mu rusengero bashimira Imana mudamu we nabo barakijwe n'abashiki barakizwa iminsi yakurikiye umushiki we arafatwa witwa Venancia na ku mugore we witwa Venancia arafatwa afatwa n'umudayimoni utumva kandi utavuga amutura hasi bamweguye aho baratubwira bati twagerageje dushyiraho ibisheshe dushyiraho imyisheke turatwika biranga hanyuma babisunikira mu barokore bene wabo ndaza mpageze nirukana abadayimoni banga kuvuga mbaza Yesu nti hanyuma ibi biri hano ni ibiki dayimoni murimo ifite agasuzuguro bimeze gute umwami Imana arambwira ngo dayimoni murimo yaje mushu ya sebuko wapfuye ari kiragi kandi atumva ubwo rero mu musengere ku minsi 6 azabohoka Imana ishimwe cyane dufite Imana ikuri ibintu magambo igashyira mu bikorwa ni muri teori na pratique Imana dusenga iravuga igasohoza ibyo yavuze irabikora cyo gitandukanya n'ibigirwa mana ikindi ntago ari Imana mu magambo ubwo ni Imana mu bikorwa ukuri kose yaguhindura aho nteza amatwi waba umuzungu cyangwa umwirabura kuko Imana twizeye ni Imana y'imbaraga nyinshi kwa hari igihe kimwe umuntu umwe w'umuzungu wo muri leta Arkansas muri leta z'umwe za Amerika badubwiye ko afite cancer hanyuma baratubwira ati nyamuna mudufashe gusengera uyu muntu bamusanganye kanseri nabandi kanseri si ikibazo kuri Yesu dufata umwanya ndasenga ntago nari kumwe nawe ariko uwampaye icyo cyifuzo we barabanaga kandi basengana ndahanura ndavuga ngo Uwiteka aravuze ngo mujye umwe birazace mu byuma by'abazungu bazasanga nta ndwara irimo Yesu yasanga nta ndwara irimo atanga ituro ry'ishimwe mu rusengero Yesu rero Kristo mbabwira afite imbaraga zo gukorana n'abantu be iyo bamwemereye Bibiliya ivuga ngo iyo dayimoni ntivanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiriza ubusa nufata igihe cyo gusenga ukiriza ubusa uzagwiza imbaraga Imana ifata impano zikurimo itangira izikoreshe zamamaza izina rya Yesu mu isi ntuzisuzugura kuri kose Imana yagukoresha kandi igakorana nawe Venancia tumusengiye ku minsi 6 data wacaraza aravuga ati se wa mwarimu wabarokorewe urareba ugasanga umuntu azakira ibyo byanyu mwihaye musenga Imana z'abazungu ariko igitangaza gihari naramubwiye ngo ku wa 6 niho azakira
tugomba guhamiriza abantu imbaraga Yesu afite n'imikorere ye. Nicyo gituma ikice cya kabiri kitwa ngo ibitangaza Imana nkoresha maze kumvira umuhamagaro. Iyo wagiye mu muhamagaro w'Imana ukayemerera, Imana itangira gukorana nawe kandi ikagukoresha by'ubutware. Hanyuma ku munsi wa gatandatu, daimoni tumva kandi itavuga yaje mu ishusho ya sebukwe. Iyo umuntu apfuye aterekera cyangwa araguza, ntabwo agaruka gutera abasigaye. Ahubwo baba daimoni baciwe cya gice cyamanukanye na Satani, giciwe mu ijuru kikajyanwa ikuzimu, nibo bagaruka gutera abantu banyuze mu ishusho ya wa muntu wapfiriye mu byaha. Hanyuma daimoni zirekura Venansiya, zimuvamo arakira, arakizwa. Venansiya ntabwo yatinga kutubwira wafashwe ute byakugendekeye gutera, avuga ati mu by'ukuri nararwaye, ntekereza ko Yesu atankunda, ikindi ntekereza ko abakristo nta rukundo bafite ko bataje kunsura. Ati nange byakurikiye simbizi. Jya ugira umutima wizera, wumvire Yesu mu buzima bwawe, umwemerera atangire gukorana nawe. Hari ikintu cyantangaje, twagiraga umukobwa umwe witwa Rosa, yari umuririmbyi muri korali. Hanyuma turi mu murimo w'Imana ku rusengero, aravuga ati Imana nta kintu imariye, mu by'ukuri yampinduye umukene, nambarije ipimwe. Umva, niba ufite umwenda umwe witekereza ko Imana ikwanga, aho uri mu ishuri ry'ibigeragezo, ariko uzabitambukamo kandi Imana izakugirira neza, kuko ari Imana yo kwizerwa kandi ifite imbaraga n'ubutware. Kuyiringira n'ibikoze soni, kuyihanga amaso bizana umugisha. Hanyuma bifasha umuntu wese kuba bugufi bw'Imana, iyo wemereye Imana ikorana nawe. Rose ndamubwira nti Rose, kuba Imana araguhaye umwenda umwe ntibisobanuye kwikwanga. Gerageza uhindura ibitekerezo byawe. Aravuga ati oya, abihagararaho. Icyo gitangaza nabonye cyarantangaje. Rose atangira kurwara umutwe akivuga ayo magambo. Rero twebwe abantu dukorera Imana, wifata Imana nk'umugome ngo utekereze ko kuba uyikorera ukennye birimo ikibazo. Oya, ihanganire muri byo. Hanyuma niwihanganira muri byo bizagufasha kujya imbere, uzakomera kugeza igihe uve kuri ya myenda mike y'uvuga ufite, uve kuri bwa bukene uriho, Imana ikwagure. Nta mu bantu bahamagawe n'Imana kuva kera, nta muntu wigeze atera imbere ataciye mu bigeragezo. Ibigeragezo nizo mbaraga zacu, niho dukura imbaraga ziduhesha gukorera Imana neza. Burya Mose ntiyari bujye mu Egiputa kugaragaza ibitangaza Imana yamutumye, atigishijwe n'Imana, atagenze mu butaragi intama za sebukwe, yabanje guca mu miruho myinshi y'urugendo rwari rukomeye, Imana ibana nawe, itangira kumukoresha, nawe rero igiye kwigisha bigumemo neza. Noneho Rose arwara umutwe ku wa kane, ku wa gatanu iterano ryose twabaga twaraye mu masengesho na korali, iterano ryose rikinjiramo ku wa gatanu. Tugiye iwabo ku wa gatanu, usanga arimo arasamba, ari hafi gupfa. Agira cya kaboko nk'umuntu uri mu marembera, mu maraso ya gisoro bigaragara, uruhu rwaraje rutwikira amaso ye. None uwo mwanya dutangira kuririmba indirimbo ivuga ngo mwami ubugingo bwacu ni nk'umunsi, ni buke rwose ntiburama cyane. Turi kuririmba mbona haje umutwe w'abadayimoni batatu baje gutwara Rosa kandi bashaka kumwinjiza muri gihenomo. Noneho nditegereza ndareba muri gihere kwa ngize mbwira Yesu nitwumvikana. Uno mukobwa ntarava mu mubiri kandi tuhageze, ndi umwarimu wabo, uyu ni perezida wa korali. Turamusabira imbabazi ku ikosa yakoze gutekereza yuko ntacyo mumariye, ariko ye kujya mu irimbukiro yaragukoreye. Muri uwo mwanya ndi gusenga ngiye kubona mbona haje umucyo mwinshi, mbona abandi bamarayika batatu baraje. Uwo mwanya Yesu arahagarara arambwira ngo iyo mutagera hano, uyu mukobwa arakaza inzira y'igihenomo, wa munsi atuka Imana ngo yamuhaye ubukene, ntabwo yagize umutima wihana. Burya Satani ageze gutwara mu bintu byinshi kugira ngo unuze gutungurwa n'urupfu rw'ubugingo, ariko nagira ngo mujye mwibuka kwihana. Ubwire Yesu ngo kubwa amaraso ye ndashaka kwezwa. Iyo uvuze ngo ndashaka kwezwa n'amaraso yawe, uhita wizera imbabazi kandi arakubabarira. Nibwo waba nta muntu waturiye, Yesu ni ufite ubushobozi wabarira, nta mupasoro utanga imbabazi, nta munyamasengesho uzitanga. Kwatura ni kimwe, kureka icyaha ni ikindi. Iyo uretse icyaha niyo nzira ya mbere kuruta ibindi byose wakora. Rosa, mwami Yesu arambwira ngo ejo nzamutwara mu ijuru, kuko ntashobora kwihanganira ibigeragezo byo mu isi, ejo muzaherekeza umurambo we. Yakira imbabazi, ahita ahabwa ubugingo, ajya mu ijuru gutyo. Mbivugiye iki? Kugira ngo mukore umurimo w'Imana mukora mwishimye. Umuntu wese ukorera Imana ntagakorera Imana atekereza ko Imana ari umugome. Yesu ni umunyarukundo, ni umunyembabazi, akunda abantu be. Bwakeye kwa gatandatu, Rosa yavuye mu biri ninjoro kwa gatandatu. Ku cyumweru turangije amateraniro tujya guherekeza umurambo we, ariko turashimira Imana ko yatashye ijuru. Hanyuma ikindi nenda kubabwira, imbere gato twagize ibihe byinshi byo gusenga. Umukristo umwe mbona arinyoboye witwa Jena Rosa aterwa n'abadayimoni, tumusengera ku minsi itanu, dayimoni ziramurekura mu izina rya Yesu Kristo. Haciye ikindi gihe nanone uwitwa Languida afatwa n'imyuka mibi y'abadayimoni. Nanone bari abantu benshi basimburana mu kubasengera, kandi cyari igihe cy'ubyutse gikomeye, aho twari tugeze muri 93. Hari imbaraga zidasanzwe n'abapagane barazaga bagasengerwa. Ndagira ngo mbibutse ko Abaheburayo 13:8 haravuga ngo Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Arantubwiye ukuntu Rosa yiganyiraga kuba yari afite umwambaro umwe,
ariko ukimubwira yuko atakuye kwiganyira kubera umwambaro umwe yarafite yahisa asa nugagaye byari bitewe n'iki kuki ukimwereka ko atagombye kwiheba yahisa gagara byari bitewe n'iki mbo loza nyimara kumubwira ko imana kubera muhaye umwambaro umwe imukunda ari ikigeragezo arimo kibukena ariko azakivamo yakomeje ku ijambo ntago yagagaye byo kugagara ahubwo yakomeje ku ijambo ari hagarara aho ravuga ngo oya imana nta kimariye kuyikorera nta mumaro bimaze nubundi ntago nigarura ku ijambo navuze nuko yavuze bivuze ko ari imana yisi muhana muri ako kanya muri ako kanya bivuze neza ko ari imana yamushyizeho igihano kugira ngo abandi benshi batazagendera ku bitekerezo bye cyangwa kuko twatumaze iminsi turi gusenga imana ikatubwira ngo nibasiye abatambyi bafite ibizinga by'ibyaha mu mitima ya mutambyi ni muntu kintu umuntu w'umunyamasengesho wegeranye n'Imana kandi ukorera Imana yenda yabo muri rimbyi ya muhanuzi ya mupastori ya mvuga butumwa abo bantu begeranye n'Imana bari nkora mutima zabo zayo noneho Imana ibakeneyeho ko abantu bera cyangwa se batunganye abandi bakabareberaho ubwo rero kubikora gutyo byari yananatubwiye ngo nkuko Anani na Safira baguye mu rusengero abantu benshi mugiye kujya mubona bapfa bitunguranye bitewe nuko ntashaka kwitora ryivanga n'ibyaha urumva ayo magambo arakomeye nibyo Imana ari maze kutubwira byari ngombwa rero ko roza ubwo kuko atigeze yigarura ngo asa Imana imbabazi atangira gufatwa muri uwo mwanya ese birashoboka ko umuntu yakena kandi afite Imana aho ayikorera nayisenga ego birashoboka cyane kuko impamvu yo gukena iterwa nuko dutuye mu isi ikindi cya kabiri nikigerageza Imana ibiri kukunyuzamo ngo uzawe umukristo ukomeye noneho nuhagara ruvugaho Imana yakuvanye na wa wundi w'umukene ahita avuga ati iyatabaye Damascene igatabara Donati igatabara Dative nangizangirira neza kuki tubona abakire kandi badasenga badakorera Imana impamvu tubona abakire kandi badakorera Imana Bibiliya iravuga ngo Imana ivushiriza izuba n'imvura ababi n'abeza noneho rero kugira ubutunzi umuntu ashobora kuba bufite ariko adafite Imana kubera iki kuko Imana ibitangira ubuntu umupagani ntago Imana yamwigisha kuko ntayizi irareka agacuruza agatera imbere pe ariko umukristo hari n'igihe aba afite ubutunzi kabumwaka ikabanza kumwigisha ubukene icyo ari cyo kongera ikabugarura iyo Imana ubwayo bayishakira ibihamya ku muntu wayimenye n'abapagani bo nta n'icyo bibabwiye kuko bo bagira n'ubutunzi ariko budafite Imana kuko Yeremiya haraho yavuze ngo ni korari amahoro aririmbye amagambo ya Yeremiya ngo warabatengo bashora imizi ngo bagira imbuto nyinshi ngo ari kubakureye imitima yabo bashaka kwerekana ubutunzi bafite ariko ko nta mana irimo nonese ntuzi ko bibiri itanga urugero ikavuga ngo hari umukire umwe yambaraga imyenda y'imihengeri w'umukire cyane hakaba n'umukene witwaga Lazarus yaciwe umugani ngo hanyuma Lazarus apfuye ajya mu gituza cya Abraham ariko wa mukene aramanuka ageze ku zimu ajya mu muriro cyakora urya ni umugani ntago nakwishimira ubukene ko ntacyo bumaze ariko kenshi Imana ibidushyiramo kubera itwigisha naho umupagane uko adafite Imana nta mpamvu yo kumubuzukire arabugira ariko ukaba ariwe mugabane we keretse yihanya gahindukira ubutunzi bw'akabwubahisha Imana hari ikintu nkunze gutekereza ku cyanjye ariko ndiza ko hari n'abandi benshi bakunda kugitekereza ese hagati y'abakene n'abakene ahenshi mbona umukene abe abahanini abakene nkunda kubona ko ariwe bakagombye kwakunda kuba bafite ibyaha urugero mu kwifuza nuvu mukene akunda kwifuza icyadafite kandi kwifuza n'icyaha ariko umukire hani ntago yifuza nk'umukene ese ugenekereje umukene umukene abanyabyaha benshi ko nsanga basho kuba barabakene ko bifuza byinshi badafite kugira ngo bazabigereho okay umukene icyaha cye ni ukwiganyira aravuga ati Imana imbabarire kwiganyira kuko icyo ashaka ntiyakibonye nicyo cyahagira no gutekereza Imana wampoye iki hanyuma umukire we icyaha cye ni ubwibone nta mukire wiganyira ubutunzi baba yafite babufite hanyuma si hame nanone ko umukene yiganyira ngo abigumemo hari ujya abantu bavuga ngo umuntu ngo umukene ngo apfuye ntiyajya mu ijuru birya byo ni imitekerereze y'abantu kandi ikindi nabonye ntago Imana yaguha ubutunzi burenze uko ikubona ko hari Imana iha ubutunzi yamara kugira ubwibone nk'ubu hari abantu bamwe abo umukire agatangira kujya mu maroje no gusambana n'ibindi nk'ibyo kandi yarasanzwe ari umukristo ukijwe neza ariko ubutunzi bwaza akagira agasuzuguro ubwibone akajya no mu byaha by'ubusambanyi n'ibindi hanyuma rero umukene usenga wuzuye umwuka wera uwo nguwo aruta umukire ufite ubutunzi bwinshi kandi ntago uyu mukene nawe azabupfiramo kuko Imana irakwagura nkanjye inzara yaranyishe bihagije biteye ubwoba mara iminsi ibiri ntarya n'umudamu wanjye aravuga ati Mana nuduhe ibyo kurya nzajya njya kugemurira abarwayi urumva icyo gihe nabwirizaga ubutumwa ndi mu mbaraga nyinshi
aho nibirumvikana nari nyine maze gushaka ubwenda ndibuze kubivuga hanyuma njya mu kigeragezo gikomeye 98 kinzara ikomeye nkajya mvinya bisindu n'amaguru hari yaremera nkaza mu mugi ngenda n'amaguru nca muri kaburi mu bati ndeye ko hari nabona ni note yataka hasi nyitoragure inoneho namara kubwiriza daimoni kaze kambwira ati kubwirije abantu kanasengera n'indwara zigakira uraza kurya iki nkumva anciye intege neza nkumva rwose aranegekaje ariko nkumva ibyo umwuka bararimbwiye ngo umuntu natungwa n'ibyo gusa ahubwo atungwa no kwizera ijambo ry'Imana nti kandi Imana irabishaka nitanabishaka n'ejo nzabibona rero umukene ufite imbaraga z'umwuka wera akagira kwizera ntagashobora kugwa mu cyaha cyo guhora yiganyira ngo ahora yacitse intege Imana imuha imbaraga zo kubyihanganiramo. Okay, nuko Imana iguhe umugisha ugaho turahatambuka hanyuma Rose nyine twaramuherekeje birumvikana kwa gatandatu ariko abakristo bose baratangara kuko ibintu byose nabitangagamo amatangazo nkabivuga mu iteraniro ikindi ukuntu Imana inkoresha yavuganye nange irambwira ngo uje uhagarara kukuri kugeza ubwo kukwinjiza no mu rupfu kuko umunyakuri n'uzataha ijuru indyarya zose zizahezwa hanze no mu manama byasabaga guhagarara kukuri twajya mu nama y'umushumba n'abakuru b'itorero tukaza bukiye twebwe abarimu Imana ikambwira ngo uje uvuga nyuma ya bose kandi uvuga ijambo ry'ukuri utitaye ku cyubahiro cy'umuntu wese cyangwa umuyobozi bayoboye aho ugaragare kukuri ariko uhagararaho hanyuma ibitekerezo inama zawe zizaza mu mwanzuro w'inama ibitekerezo watanze kizaba mu mwanzuro w'inama umushumba azajya afatira kuri bya bindi wavuze yanzura inama niko ibintu byagenze mu gihe kingana n'imyaka ine twakoranye yose natangaga nageragaho nkababwira nti ibitekerezo byose mwatanze nta kuri bifite hanyuma uwo mwanya umushumba akavanga ibyo mwene datavuze niko kuri tugenderaho bikabuko kandi neza nta kindi gikurikiyeho mu myaka ine yose bakibaza ngo umuntu umwana avuguruza abagabo gute narasengaga nkegera Imana Imana ikampishura ibigomba gukorwa nuko hanyuma hanyuze iminsi muri ya bya bihe byo gusenga bigera igihe Imana irambwira ngo ngomba kongera Imana mu masengesho ndayategura angana n'iminsi irindwi n'amajoro arindwi irambwira ngo nta biryo nta mazi numva ubwoba ndabati nshobora gupfa ubundi amazi afashe impyiko kutangirika ariko kureka buri kimwe cyose numva ntibyashoboka twasengeraga umuhungu witwa Vidaste rera naniwe gukira abadayimoni mbajije Imana niba ari kwizera guke cyangwa ibyaha dukora cyangwa amasengesho make irambwira ngo n'amasengesho make ufite va mu bantu ugende wiyiriza iminsi irindwi n'amajoro arindwi uyatangire ku wa mbere uzasoze ku wa mbere ubundi ayo masengesho si abantu benshi bayabasha irindwi ya seke iragora ngo hanyuma nuyasoza uzabwira ubwonko bwa Vidaste gutsubira uko bwahoze n'icyo uzakora amasengesho ndayinjira nyarimo hari ibintu bikurikirana nabonye bibiri icyambere mbona umuntu araje atemye urutoki kano kagwa hasi hasigara zino ngingo zombi ndabaza nti bini ibiki ngo ni ikigeragezo kizakuvusha amaraso ari kuzakinesha hanyuma icya kabiri mbona nicaye ku kimasa cy'imbogo cyasenyaga amazu kikica n'abantu turiruka bikomeye umuntu araza arambwira ngo icyo kimasa cy'imbogo wabonye kica abantu kigasenya amazu ni urupfu rugenda ku manywa y'ihangu ari kuzarunesha yanyerekaga ibizabaho muri genocide 94 hanyuma amasengesho ndayasenga kuwa gatandatu no ku cyumweru binanira kweguka ariko ndihangana ku wa mbere nk'isaa 10 mu gitondo cya kare ndagenda njya ku aho Vidaste aryamye ndavuga ntuva wabwo nkawo ndagutegetse kuva nonaha uyu musore asubira ko yarameze akiri muzima mu izina rya Yesu amen ubwo nkubwe buratungana yakijerekana ajya kuvoma turamureka aragenda aravoma tumugerageza iminsi 3 dusanga ibisazi byamuvuyemo tumusubiza iwabo haleluya turashimira Imana kuko ni Imana y'imbaraga nyinshi kandi ifite ubutware n'ubushobozi hanyuma muri iyo minsi tugira umudiyakoni kazi witwa Liberata ari umudamu wamfashaga akanyondora mu gihe cy'amasengesho nubwo mvuye mu masengesho y'iminsi irindwi Imana arantegetse irambwira ngo ndashaka kujya mu yandi y'iminsi 10 nibaza iminsi 10 ndayisenga gute irambwira ngo uzafata amatasa abiri y'icyayi hagati y'iminsi 3 n'amajoro 3 n'itasi imwe y'icyayi n'umuneke umwe indi 3 n'amajoro 3 n'itasi y'icyayi n'umuneke umwe ine ya nyuma ni seka ni niki nzabasengera ngo uzabusabe umutima w'imbabazi n'umutima w'imbabazi ko ngufite ngo ufite ntago ari ukwiyiza indi mbaraga njya muri ya masengesho ndayasenga ntangira kugenda mbona ibintu byinshi cyambere nabonye nagiye kubona mbona inzoka nini ihagurutse mu gihugu cy'u Rwanda mbona bagara ari inyanja nini hagurukamo ya nzoka ndabaza ntiri ya nzoka ni iki ngo ni satani iyi nyanja nabonye ngo inyanja igereranywa n'isi ngo ariko satani agiye guhaguruka mu isi ndetse no mu gihugu cyanyu amena amaraso y'abantu benshi niho namenye ko genocide izaba hanyuma ngo ariko ntacyo azagutwara wowe ufite ububasha kandi nakubwiye ko uzapfushaje neza ufite abahungu n'abakobwa kandi nzagukoresha mu Rwanda no mu mahanga nuko ayo masezerano yose nari nyafite kindi cya kabiri ngiye kubona mbona umushumba watuyoboraga n'abandi bapase n'abarimu bikoreye itabiri ndi bari kurimo ndabaza nti biraya ni ukuvuga iki irambwira ngo aya ni amagambo azaduka
bavuga amagambo bayakuvuzeho atarigeze abaho n'uyumva uzatanga imbabazi imana ibinteguza mbere ntangira kuyibona mbona ikindi ngiye kubona mbona umuntu yinjiye mu murima urimo ibirayi ibikuze n'ibyoroheje n'ibikiri bito akabitema byose nese buriya uriya muntu ko ari gukora ibintu bibi hanyuma imana irambwira ngo kurani ngo nisingwe igiye gusarurwa ngo buriya ngo ibigori byeze cyangwa indi myaka yeze ngo irasarurwa ngo nabakuru n'abato bagiye kuzapfa tangira kumva ibyo bintu byose ariko irambwira ngo wowe uzabitambukamo kandi umve ko nta kintu zaba mana itangira kumishurira byose masengesho ndayasenga ndayarangiza ariko mbereho gatoya kuko nayarangizaga nko kuwa mbere nkamara indi minsi 3 niyondora kugira ngo usure mb'umuntu nabaga ndamagufa gusa yanitse ariko nkagira ubutware bukomeye n'imbaraga nyinshi abadayimoni baba bari mu iteraniro babona nje bagatangira gusakuza iyo abantu bihanaga ibyaha navuga nti hasigayemo abantu batatu ibyaha byabo nibi nitwinjira mu mwuka w'amasengesho muraza kubona ikimenyetso cyabyo tugasenga dayimoni zigahita zibafata nkabaza umudayimoni ni wafashe uyu muntu kubera iki kabatesho yanyweye inzoga uyu ejo yarabeshye ku buryo abantu bagombaga kuza bejejwe bari mu mbaraga ibi ngibyo kwanga abantu bari hana mu bwenge habaga imbaraga zikwihanisha naho gukoze no guterura umuntu n'amakosa hari imbaraga Imana ifite ziza zigafata umugabo akarira wenyine kavuga Imana imbabarira naraye nkubise umugore wanje nta bintu byinshi mbega hakaba imbaraga zikomeye itororo rya none rikeneye imbaraga ibimenyetso n'ibitangaza miracles and wonders bigendana n'itorero kuko biravuga Mariko 16:20 abo barasohoka bigisha hose umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha komeresha ijambo ry'imenyetso byagendanaga naryo itorero rikwiye imbaraga z'umwuka nyinshi ibigaragarira amaso y'abantu bakavuga ati koko ahantu hari Imana witwa Liberata ararwara arapfa ariko nabanje gusenga Imana nyibaza ikibazo cye irambwira ngo nta murozi wa muroze ahubwo ikigeragezo afite ninge wakimushyizeho ngo abe urufatiro rw'itororo ryanjye atera abakristo bakiri bato gukomera hanyuma ni bamara gukomera nzagikuraho ibyo ndabimenya nari nsanzwe mbizi nyuma y'igihe rero baramukoraga baza kumuheka bakamutwara kwa muganga ayakuyemo inda iyanyuma ikavamo bigoranye icyo gihe rero ubwo batari bamujyana kwa muganga batumije abantu baza kumuheka ararwara arapfa amasabiri yose yavuye mu mubiri bakagenda bagasukira amazi agaciru hande umugabo akabona amazi anyuze iruhande akagaruka ari kurira ndamubaza ngo habaye iki aravuga ati maze isaha ebyiri nibaza icyo gukora abaje guheka bicaye hariya nabuze icyo kubabwira ntituri bujye gushyingura umuntu ntituri umuheke kandi yapfuye sindamenye ikintu nakora agatanga ndamubwira n'umugore we yamaze gupfa ngo yego ndamubwira n'uyu mubyeyi arakenewe kandi Imana imujyana ntigeze ibimbwira ninge mbayoboye ntago Imana yakora ibintu bimpishe kandi ari njyewe mukuru umwarimu wanyu bayoboye kwanze ikibazo cya mbere nshaka kubaza genda ubanze wumve icyo ngiye kukubwira sezerera abaturage ubabwire ngo umugore wanjye yakize niyongera kurwara nzabatuma nashakaga kumuzura ari uko abaturage bagiye arambwira ati none se mwarimu none nimba tubase tumusezereye hanyuma kuza kubahamagara kujya gushyingura urumva atari ikibazo abantu bava mu gushyingura ibyo gushyingura bireke kora icyo mvuze cyangwa ngende mbyivugire aragenda aravuga ati baturage ndabashimiye ko mwari mwaje kumpekera ariko umudamu wanjye yakize niyongera kurwara nzabatumaho ahangaha niyo nicyo gihe na mu nyigisho navuze ngo ko umuntu usanzwe akora ibidasanzwe uri mu isi y'abasanzwe no kugira ibitekerezo byagutse cyakabiri utinyuka gukora ibyo abandi batinye cyagatatu uvana ibintu mu bitekerezo ugashyira mu bikorwa nyuma abaturage batahavuga ngo ariko barokore ngo ntago numva ibyabo baragenda ariko uwo mwanya mbwira abantu batandatu twasenganaga ndababwira nti uwacu yamaze kuva mu mubiri yabaye nka tabita yapfuye ariko nta muntu muri mwaba nka Liberata wumva yabawe ninde arabura tugiye kumugarura ko Petero yazuye tabita byakozwe n'intumwa harabyerekana aho azura tabita akagaruka mu mubiri kandi yari yapfuye tugaruka inyuma gatoya hari igihe musengera umuntu ngo yapfuye ese koko aba yavuye mu mubiri cyangwa abatarava mu mubiri neza aba yavuye mu mubiri none se Lazaro yaramaze iminsi ine yarapfuye ikiriho cy'abayuda cyasaza ku munsi wa kane Yesu aza iyo minsi yararangiye burya Tabita nawe yari yapfuye na uwo nkubwira yari yapfuye adahumeka ari umurambo urambitse wowe nka pastor ufite ubushobozi bwo kuzura umuntu akazuka neza cyane mu izina rya Yesu yari umwanya wo gukoreshwa n'Imana igitangaza biraho Araho batubwiye ngo muvugana n'Imana ariko abantu benshi bakeneye kumenya ese ubundi muvugana n'Imana gute okay ubwo ikibazo kirabaza kiti ubundi Imana ivuga ite ni gute umuntu yamenya ko Imana amuvugishije Imana ivuga mu buryo butatu uburyo bwa mbere ivugira muri Bibiliya ibyanditswe byera uburyo bwa kabiri ni mu nzozi umuntu arota ninjoro uburyo bwa gatatu ni mu mwuka w'ubuhanuzi ariyo mpano yo guhanura nuko nguko Imana ivuga ikimenyekanisha ko Imana yavuze mu nzozi nuko ibyo warose bisohora
ikimenyekanisha ko Imana avugiye muri biriya wumva umutima wawe uraguhata mu byanditswe. Iyo usomye biri hitumenya ngo iri jambo somye haranditse ngo ntutinye uko ndi kumwe nawe ugahita ubyizera kandi bikaba. Haranditse 15 Yohana kuri 7 nimuguma muri njya magambo njya ka muri mwe musaba icyo mushaka muzagihawe. Ubwo ni uburenganzira butubwira ngo saba Imana icyo ushaka utayibabariye. Hari igihe umuntu ajya gusaba Imana akaba ati Imana ni wampa 1000 wabukoze wapi wayisaba na miliyoni cyangwa miliyoni 10 kubera kira zifite. Okay, mu buhanuzi rero winjira mu mwuka buhanuzi ugahanura nyine kandi kimenyesha ko umuhanuzi w'Imana urahanura bikaba kandi bikagaragara ko ugira imirimo myiza ijyana n'impano y'ubuhanuzi nyine. Umuhanuzi ukuri n'ubinyoma twamubona gute twatandukanya gute umuhanuzi ukuri n'ubinyoma? Umuhanuzi ibinyoma arahanura ariko ntiyera imbuto z'umuhanuzi. Ubuhanurirwa ubona gute rero? Nge ubuhanurirwa imbuto zawe zinyereka yuko Imana itakorana nawe kandi uri ufite imirimo ipfuye. Hanyuma ikindi kimuranga nuko ibyo avuga ntibisohora. Ko hari igihe shitani nawe yihindura nka marayika w'umucyo akavuga ibisa n'ukuri ariko wagenzura neza ugasanga harimo n'ibinyoma. Naho bitandukanira rero umuhanuzi ukuri aba ari umunyakuri kandi akagendera mu mirimo myiza rero. Hanyuma muri uwo mwanya ntangira kubabwira nti uwacu yavuye mu mubiri ariko tugiye gusenga tumugarure mu mubiri. Ndababwira nti mwemera ko bishoboka niba harushidikanya muri mwarambura ikiganza. Murizera ko bishoboka barambura ibiganza. Iyo ubonye umuntu ushidikanya ugiye gukora igitangaza uramusohora. Kubera kuko Yesu yajyanaga Petero yakobo na Yohana abandi hanze bari nyamwisha umwe batizera abapinga bose. Aba bagabo batatu rero kugira ngo abanze bakomeze Petero arakoraga inkota Yakobo na Yohana bitwa abana b'inkuba bagiraga amahane bya hatari. Yagomba gukora ibintu rero bareba kugira ngo abahinduremo abakozi b'imbaraga bazakoreshwa nawe mu gihe azaba atakiri mu isi yaragiye mu ijuru. Kandi Yesu yaravuze muri Yohana 14 kuri 12 ngo nuko nuko ndabwira yuko unyizera mirimo nkora n'abazayikora ndetse azakora n'iruta ko njya kwa data. Niyo mpamvu kuzurira atabyari ngombwa nshingiye kuri iriya jambo. Ndavuga nti liberata aho ugeze ugenda ndagutegetse ubugingo nibugusubiremo wagiye tukigukeneye nta wundi twazabona umeze nkawe. Ni mwami Yesu ndagushimye ko agarutse wari umutwa utabivuze amen. Nituririmbe 48 mu gakiza turayiririmba turayirangiza aritsamura areguka tumuhereza amazi arazuka aracyari muzima na bugingo nuwo. Hari ikibazo bazaho ngaho? Aha. Rero izi mbaraga ziracyakora ziracyakomeje kuko Uwiteka ariwe Mana afite ubutware n'ubushobozi. Ibyo birarangira igihe kiza kugera genocide yinjiramo. Abantu baje ku itariki 14 z'ukwezi kwa 4 basanga ndi mu nzu mu rugo. Kandi bose bari bagiye hari saa 12 z'igitondo binjira mu nzu nari ninjiye munsi y'igitanda. Boherezayo ikintu cy'igisongora bati harimo n'umuntu. Igitanda barakinyeganyeje benda kukinjira hejuru. Sohokamo cyangwa tugishwanyurize hejuru yawe. Narasohotse bankubise ibatira by'ubwoko bwose. Ntabwo ikibatira gikuraho amasezerano, isasu ntikuraho amasezerano, nta mini kuraho isezerano. Ubundi abantu b'Imana bagomba kumva ko hari ibitangaza bigomba gukorana nabo. Imana igomba gukorana natwe, ibigaragaza ko twayimenye. Niyo mpamvu kare burya navuze cyane mu ijambo ry'Imana ndavuga ngo uwitwa Gamariel yari umugisha amategeko ngo arababwira ngo ariko aba bantu mubitondere. Ibyo bakora nimba biva mu bantu bizashira. Ariko niba biva ku Mana ntimwabihagarika ngo bishoboke tutagaragara ko turwanya Imana. Teuda 400 bamugiye inyuma turamwica baratatana. Yuda benshi bamugiye inyuma turamwica baratatana. Ngo none abantu mubazi bukira ibyo bakora mu izina rya Yesu birakomeye. Ndagira ngo mbwire umuntu wese unteze amatwi Kristo Yesu ntahinduka afite imbaraga uko yakoraga ari mu mubiri gutya wambaye neza ari Imana mu muntu. Aboneka imbona nkubone. Nanubu aracyakora nubwo ari mu buryo bw'umwuka aradukoresha kandi ibintu bigakunda. Hanyuma rero abo bantu ndibuka ko bankubise ibatira byinshi pantaro barashikuza nsigaranika ikariso y'imbere n'umupira nayo nambaye hejuru. Hanyuma muri uwo mwanya wo kunkubita ibatira naratekereje ndavuga nti se isezerano urirangiriye hakwere. Mbwira Imana nuko bagiye kunyica harya bya bindi wavuze bizasohora gute. Imbaraga ziranterura nca hagati yabo. Ndagenda nsanga urupangu twararufunze arankurikira umwe muri wari ubayoboye ushaka kuducikasha ahita ntema umuhoro hano amaraso ahita seseka sinabyitaho ndi urikanurira urupangu. Araza rero kuko Imana yaranyeretse bankomeretse ahantu hamwe kandi kanyereka nicaye ku kimasa cy'imbogo cyica abantu kigasenya amazu. Hanyuma ndiruka ntiyatemye ngo umuhoro umfate cyabaye ikibatira ndamusigara bategena nzakwica ngarutse. Iyo ufite isezerano usiga ibikwirukaho. Ubundi izo mbaraga zagutereye gutyo kugira ngo ubacike? Ni imbaraga z'umwuka numvise zimfashe ziranzamura kuko biriravuga ngo Filipo ngo umwuka yaramuteruye ngo abonekera mwazoto. Umuntu ashobora kuva ku musozi akagurukira ku wundi Imana ibishaka nk'uko yari yazamutse mu kirere Imana ibishatse yabikora. Erega buriya umwuka bari ubundi ameze nk'amababa urashobora kukuzamura neza. Nibuka umugabo umwe umupaseri twa mupenzi yabaga mu rubonobono turi imirimbo ya 35 yari ari ikiruhuro
yavuzaga ingoma yaratarapfa araririmba arabango tugeze ku gice kibango kumana mu ijuru mfite y'umugabane yavuzaga umurisho w'ingoma arakubita arazamuka mu kirere imana ishaka kwereka itoro kubura bazagenda arongera aragaruka arabata ibintu ni hatarashyira ingoma hasa aravuga ati ubushobora kugenda singaruka cyari iteraniro ryuzuye umwuka mu buryo bukomeye urumva rero imana ifite ubushobozi kuko na Yesu yazamutse gutyo nitoro niko rizagenda mu bigaragara cyari igitero cyakije kigusamutse igitanda ariko ntago turumva neza uburyo bacitse kandi cyari igitero wari umuntu umwe wakoresheje imbaraga bari abantu bageze nko muri 50 bafite imipanga amafuni ibyuma byica nyine urabyumva nanjye mu byukuri ko numvaga ubundi mu rupfu uko habona iyo umuntu ari kuva mu mubiri ntagaba yumva ameze nk'umuntu bateye ikinya numvaga abane nk'ikinya ikinya giturutse he mu bwoba bwinshi buza bugafata ingingo zose bukazinjiramo ntugira ikintu wumva noneho habaye imbaraga numva zinjiye mu mubiri wanjye z'umwuka nyinshi numva ko mbanyuramo kabisa ntatinya ikintu cyose abimbere ndabahigika gutya ni imbaraga z'umwuka baranakoresheje ntago ari imbaraga zanjye ariko birashoboka ko imana yafasha umuntu cyangwa umukozi wayo akabagendera hejuru y'amazi yeye birashoboka kubera kuko irebye Yesu nibyo yakoraga yagendaga hejuru y'amazi ariko ntekereza ko kugira ngo ugendere hejuru y'amazi si ibintu ushobora gutekereza ngo ngiye kubikora ni imbaraga ubwazo zagufata zikabanza zigahagari ku bwenge bwawe kuko mu mitekerereze y'umuntu hazamo ibintu by'ubwoba nk'urugero Petero yigeze abwira Yesu ati nimba ari wowe ko bari bageze ngo ni umuzimu ati mbwira nanjye ze ngende hejuru y'amazi noneho Yesu aramubwira ngo ngwino aragenda birakunda ntiyita ku ijwi ry'umuhamagaye atangira kubona ishuheri y'inyanja ni nyinshi arebye arabati nyamara ibindi monaro amahita agenda nyine hanyuma ati ndapfuye databuje Yesu aramubwira ati yewe ufite kwizera guke niki gitumushidikanya no kuvuga ngo biba bisaba iki kugira umuntu agende hejuru y'amazi ngiye ntago ndagendera ni izindi mbaraga zagufata na kenshi imana yabikoreye iki ko nta handi hantu ho kunyura hahari hanyuma arundi mugabo umwe muhanga yaravuze ngo burya Mose yatirwa avuga ngo mana ndabigenza ne kubona farao ari inyuma n'ingabo hanyuma imbere hakaba hari inyanja none mbigire gute imana kumubaza ngo niki gituma ntakira bwira bisere bakomeze bagende ngo yatirwa yibaza ngo turabigenza dute gusa aba bato ke twatake tugende burya ngo bari guca hejuru y'amazi itiriwe yigabanye ntago nje kubaza ikibazo mu buryo bwo gupinga aho kumbaraga muhabwa n'Imana turifuza ko mwadukora igitangaza kimwe niyo ari ibintu bishoboka sinzi ariko mwadukora ikintu kigaragare n'abantu baba badukurikiye kuko hari uburyo bavuga ngo wazuye umuntu bakomeza imbaraga hano zaturutse kumva ngo umuntu agende hejuru y'amazi yego koko nibyo ariko si igitangaza n'ikihe rimwe mwadukora kugira ngo n'abadukurikiye bashe kukibona okay uyu mwanya ntago abanyamakuru mu bamutangaje ntago nakubwira ngo ni iki kizakorwa ubundi bitangaza byagenewe abatizera kugira ngo bizere uri kubyumva rero kugira ngo ibyo bikunde ni gihe habaye ibiterane by'ububyutse abanyamakuru bakaba hari bagakamera ni hizo mbaraga zigomba kugaragarira nk'urugero rumwe kuri de paroisse ya Bibare 98 hari hari abantu babiri bafite umwe yavutse ameza cyo yarakonjamye yararemaye ingingo zidakora wa kabiri ni mwarimu witwa Tresfor yakoze impanuka arakonja mamushyira mu igare niho yagenderaga nabwo rero Imana ishaka gukora igitangaza ari ugutegura abantu ngo muzaze murebe umuntu nahamagara abantu ngo muzaze murebe itangaza Yesu ntajya aba muri bene ibyo ngibyo arabihorera noneho gusa bari aho muhanuzi arahaguruka aravuga ati Uwiteka aravuze ngo isaha imwe ngiye kunyura hano kandi ndigaragaza murebe ku masaha yanyu nkuko mubara isaha nishira ndaca hangaha icyabaye ni iki hamanutse imbaraga ziraza zinjira muri wa muntu waremaye ariko nyumva ko ari umuriro w'amashanyarazi umufashe ijwi riramubwira ngo haguruka wiruke yasahirageze yo kubohoka ariguka yumva imbaraga ziramuteruye ariruka mu rusengero akira cyo na bugingo nuwo Tresfor nawe yumva umuriro ukubitiye mu ino ry'igikumwe w'amashanyarazi y'Imana winjira umubiri wose ijwi riramubwira ngo haguruka wiruke nkukuye mu igare nuko byagenze ntago rero nakubwira ngo ni igitangaza iki n'iki nzakora gukora ibitangaza ntago ari ibintu umuntu akora yikoresheje ni ibintu Imana izana ikabishyira mu muntu cyakora ningira umugisha wo kubyumva nkumva byaje nzakubwira niharageze bya bindi bikoreka ese pastor wenda uradufasha tujya duhura n'ibazo byo bitandukanye hano kuri yise hariho abapfa hariho abamugara hari n'abagenda bahura n'ibazo byo bitandukanye kuki tubona ibimuga bihari kandi mufite ubushobozi bwo kujya ngo mukureho ubwo bumuga bwabo cyangwa se abantu bapfa kuki mutabazura okay urakoze cyane icyo kibazo ni cyiza n'undi wese yakibaza kubera iki hariho abamugaye hariho abarwaye hariho abapfa hanyuma ngo ntitubazure Yesu Kristo ari hano mu isi ntago abantu bose yabakijije
yakizaga umuntu biri ngombwa gukiza cyakabiri wizeye kuki yabikoraga yari imana ubwayo yamanutse mu ijuriza mwisi akaba afite umuriro w'umuntu muri kamera y'umuntu ijana ku ijana na kamera y'imana ijana ku ijana impamvu ibyo bidakorwa bigakorwa rimwe na rimwe nibwo buryo imana iba yashatse imana iramutse iguha imbaraga zo kuzura gukiza nabantu bakwiyicira ubwabo ishyari mu madini ryahaguruka abahanga bakomeye b'abazungu bazi ko ari abavuzi bakomeye ko batuma umuntu akiza sida uwo muntu uhagurutse ibiremana imuntu ki ntago wamara kabiri wahita upfa Eliya ubwo bushobozi burahari ahubwo imana igenda iguha buke kugira ngo urame nanjye sinakora byinshi kugira ngo mpfe kuko ntago mba mbikeneye mashaka gukoreshwa n'imana ibijyana n'ubushake bwayo kugira ngo ndamire mu isi ndangize imirimo neza ntuzi ko Eliya yishe abahanuzi baba yari 450 amaze kumanura umuriro mu ijuru wokesha ikimasa utukamije amazi utwitse n'inkwa kandi ababa yari byabananiye icya kabiri hamanura umuriro mu ijuru kabiri nanone ko yahubundi ya umuntu ya gatatu bwa mbere wokeje igitambo kabiri uca abasirikari ijana ngaho tekereza rero umuntu wica abantu Imana irarebe iravuga ati yungu ngomba kumwimura yahise mujyana mu ijuru kuko yaratangiye nabi iguha izo mbaraga ushobora gukora ibintu umuntu yakurakaza ugahita umwica yamara gupfa bati ngaho zuka abantu bose rero bagahita bakugirira ishyari impamvu bitaba ni ukugira ngo imana ubwayo ibyikorera bititirirwa umuntu naho ubundi bakurangiza neza ese pastor tuvuga ko inyuma gatoya nta munsi n'umwe ugize ukubaho cyangwa se habe igikorwa cyo gusengera umuntu uzi ko ari buzuke bikanga oya ntago nigeze mbikora gusengera umuntu uzi ko ari buzuke ngo byange ahubwo ni ukubikora bijyana n'uko wumvise umwuka barakubwira ko hageze ko uyu muntu agomba kuzuka urundi rugero ruhari ni uwitwa Sandrine muga papa we yitwa Habyarimana Paul asengera kuri korali L muri korali L Betel niwe muyobozi wayo kuri ADP rekakira umukanserege umukobwa wabo yitwa Sandrine yavuye ku ishuri araza yiga mu gatatu primaire agiye kugura ibintu kuri boutique afatwa n'ikizunga yituraho abanza umutwe hasi mwukurahera bahateriye umuntu utumva bazana mu rugo muganga araza arapima aravuga umuntu yakonje byashize amanuka yiruka mama we araza arabati ati pastor nabaga kukaki icyo gihe nandi kumwe n'umpasi rundi witwa Olivier araza aravuga ati umukobwa wanjye amaze gupfa kandi ndashaka muze umusengera garuke mu mubiri ndavuga ni wapi imana ari maze iminsi tubwiye ngo iduhaye impano yo kuri bitangaza noneho rero naho guturajya gushaka umugabo wawe kugira ngo tubatabare arabahatuye nta kubadutabara aracyari muto birakenewe yuko ni umujyambere kuba apfuye ari umwana rwose birambabaza muze umusengera arazuka umwuka waheze erega ibintu tuba tuvuga ni ibintu biri mu mwuka biri no mu mubiri ni teori na paratiki ni ibintu bigaragara imana ibikorera kugira ngo izina ryo rihabwe icyubahiro kuko Yesu Kristo uko yarejo uyu munsi niko yanakoze aho iteka ryose ikimenyekanisha ko umwuka wera ari mu itoro nuko akora imirimo bene iyo ngiyo niyo mirimo y'umwuka ubundi numva umwuka wera arambwiye ngo impamvu nta sengera umuntu wapfuye ngo atazuka ni igihe naba niyoboye nta mana inyoboye sinshobora no gusengera umuntu w'impumyi nta numvise umwuka wera abivuze iyo umwuka wera abivuze ubiha agaciro kandi bikaba turinjiye rero aho Sandrine ari turasenga neza kuzura umwuka amazi atangira gushoka mu myenda nabandi Sandrine ahantu ugeze nagutegetse ubugingo nibwo gusubira muri cyakenewe aritsamura areguka ni umuntu washyingiwe ntakiri umukobwa abaye mukuru kaminuza yarayirangije Imana imugirira neza agaruka mu mubiri nuko ibintu byagenze numva hari nabishubije hanyuma nkomezeho naringereje igihe cyaje kugera birumvikana ndiruka ndacika aba bantu arambwira ati genda nzakwica ngarutse nahagaze mu ishyamba mbona marayika mpagaze imbere ry'inturusu kuko twari dutuye ku musozi ahantu komine kivu umusegiteri ya kibanda ahoze ari ku kibuye mbona ni marayika mpagaze imbere arambwira ngo stop bivuze ngo guhagara ndahagara aho ngaho mpagaze ndebye umuntu ndamubura ndicara umunsi wose aho namaze amasaha abiri ndi guhinda umushyitsi nivuga ati amaraso ngaya yavuye ese urupfu rurahari cyane ruhari Imana ikambwira ngo isezerano ryanjye ndarikomeje cyo nkundira Imana ishimwe cyane ni Imana itanga amasezerano kandi ikayasohoza iyo ngeze aho umutima wanjye urameneka nkabyumva neza hanyuma ugicunga gahunda ko ibintu ari sawa noneho rero irambwira ngo abantu 50 wabavuyemo nta mbaraga zawe wakoresheje ni isezerano ryanjye nari ndiye muri wowe abahungu n'abakobwa nturababyara ibihugu by'abazungu nturabijyamo nahuwe ko nzakoresha mu Rwanda no mu mahanga ikindi nkugize umupastor uzabatiza benshi unarabatije ndanasezeranye narasengiye ku muri 95 nabaye umushumba mba na regional uyu munsi ni gutwara ubutumwa nk'umuvolontaire pastor volontaire ariko gahunda iracyakomeje mu murimo w'Imana hanyuma niriwe aho ngaho saa 12 ziragera nza kugenda njye hahandi nasengiye ya minsi yose y'amasengesho rero sanga nyiri urugo kurya byamunaniwe n'umugore we
wa mudamu nazuye mu izina rya Yesu Kristo cyangwa se wa mudamu Yesu yazuye ankoresheje ndabaza nti byagenze gutarambira ati hano hari abakristo uyobora 11 bapfuye 11 ati ntibabandi batashye imana rera bivuze kandi narabahanuriye keshi nahanuraga ibintu abantu bagapinga bagaze ku ruhimbi neza kavuga ati wega siparo za tahave dasi tuzataha ni mwarimo kuri paruwasi ubwo hanyuma ndabwira ati nawe bose ndakajya mberekana ni kandi ururupfuruje nicyakora nenza rutambuka bakaba batarabeshye atarutambuka se ni muntu ki nyiri urugo ndababwira ati mushyira ubwoba bari abatashye ariko dusenga ndabasengera mbamara ubwoba bararya namaze iminsi irindwi mu gihuru rero imana irambwira ati kino gihuru ku munsi wa munani bazagitwika hanyuma ntuzagisubiremo wa munani sinasubirayo ariko hatangira kwaduka amagambo yandi imana nyeretse ndi gusenga muri ya minsi amwe aravuga ngo ngo basanze ngo mu nzu yanyu hari imbunda n'amasasu ngo narabeshyaga ngo umucumba azapfa musimbure bene ibyo bigambo bipfuye ngo kindi ngo imana itwije amaraso y'abasokuruza ngo kera ngo umututsi ngo yashombaga icumu ngo rigahinguka mu kirenge rigaca mu kirenge cy'umutu rikagera ku butaka ngo none ngo imana tugaraha amaraso y'abasokuruza bamenye ntagaruka imana ikora yukijije ubukijijwe ntago imana ikora ibyabene wanyu uhinduka umuntu mushya imana igatangira gukorana nawe nyine nuko hanyuma ibintu birahitira ariko bigeze hagati muri jenoside ikintu cyanejeje imana irambwira ngo ngiye kugaburira ibyo kuri utageze ugi wanyu hanyuma icya kabiri ngiye kugaburira neza nkwambike neza wahoze wiganyira uvuga ngo nisha amatungo yawe noro intamira zica ikajya imbwira ngo impamvu nazishe ngo abapagane barantuka ngo zonye imyaka yabo noro inkwavu irazica ntese inkwavu zanjye ngo utekereze ubwatsi bw'inkwavu ntutekereze abakristo n'ikibafasha ibyo byari byararangiye insina zanjye nayo narateye inka zijyamo zica urutoki rwose ndabana ngiye gukubita uriya mushumba wabiteye imana irambwira ngo uhanze amaso kubitariho ngo nta buye rizasigara ryetse kurindi ku butunzi bwanyu ritajugunywe hasi ngo kandi we ntuzatura mu cyaro uzatura i Kigali uzajya uva i Kigali mu mujyi winjira mu bihugu by'amahanga ndabyihorera ibyo bintu byose urumva imana yari yarabikuyeho buriya imana iguhamagaye ibigukeneye yarambwiye ngo iyo ugiye mu bintu ujyamo wese nkakubura nkorera aho kuguhomba naguhombya nunkorera ubukene nzabukumara uzapfa ushaje neza uzarama kandi uzabera abantu benshi umugisha ngo rero nemeye kumvira imana kandi imana irushaho kubana nanjye ibintu birakunda rero jenoside iraba ikomeza uko nandikira umumama umwe mu bo twasenganaga umudamu yari umudamu imana irambwira ngo ni umwisirahelikazi utagira uburiganya yabaga hafi ya komini aho bita inyange nandika ibaruwa nyihereza wa mugabo nasengeye umudamu w'akazuka arayisoma amenya ko nkiriho bari baramubeshye ngo narapfuye mara gatatu mfite biriya mu ntoki ubundi wowe uzi uko ukorana n'imana wishaka gukora ushingiye kubyo abantu bashaka no mu nama narabahakaniraga bavuga ngo amasengesho y'iminsi itatu ngo tuzajya tuyakora ngo tujye ninjoro ngiye nkabyanga nkavuga nti ni amasengesho y'iminsi itatu tutarya tutananywa ubundi se turya ninjoro ni amahugurwa niba ari amahugurwa muzane ibya saa sita na ninjoro buri wese azirwarize mu masengesho umushumba akavuga ati ibyo mwene data avuga niko kuri tugenderaho nanjye nkabaga nababwiye niba hari urwara igifu bazamushakira akantu ke cyangwa impyiko ariko ni itatu n'ibindi twakoraga mu buryo bwo guhagarara ku kuri iyo uhagaze ku kuri imana itangira gukorana nawe ego nari mfite mukuru wanjye hanyuma mubwira ko azava mu mubiri iyo ubwiye umuntu ko azava mu mubiri imana ikugira ubuntu ikabiguhishurira neza urabimubwira uti witegure wezwe nabonye utahijuru kandi imana iguha imbaraga kandi hari ikamba ryawe rigutegereje haranabyishimira kuko hari kenshi hari igihe ubimubwira nawe asanzwe abizi hanyuma rero mu rwego rwo kutamuhagarika umutima ukambwira atari ko imana iri kumwe nawe ishobora no kugukiza nta wamenya ibyo ari byo gusa ukirinda kugira ngo uyibona ashidikanya amafite ubwoba ugerageza kumufasha umuha kansori ngiye kumwinjizamo neza kugira ngo abyakire kenshi urupfu nta bantu barwishimira ariko iyo imana agutegujije uruvurema ugenda wumva wishimye noneho rero ubwo mukuru wanjye nyine yaratashye nsigarana n'umuntu wanjye birumvikana jenoside iraba irangiye imana irambwira ngo umuhamagaro wawe ku kibura arangiye ndashaka gukoresha mu gihe Kigali imuka ngo ndimuka birumvikana mbwira umushumba ko imana imbwiye ko nsezera nkagenda ko umuhamagaro wanjye urangiye aho ngashaka kunkoresha ahandi kandi mpereza umuntu unsimbura dukore inama n'abadiyakoni ndamwangaja bati mwarimu wanyu nguyu dore raporo turayikoze turayisinye nyishyuye umushumba mu nama kuri toro barabyemeza ndahimana Pierre asigarana mu urusengero nanjye mpita nimuka njye Kigali ngeze i Kigali rero nakoreye ubukwe nari nashakanye n'umukobwa witwa Mushoho Imana Imakire dukora ubukwe mu kwezi kwa kabiri 95 hanyuma bigeze 95 mu kwezi kw'11 imfura yacu iravuka yitwa Ihimbazwe Lucy ngira ngo mu gice cya mbere nababwiye uburyo twagiraga imifumo ya karanda itatu uwa mbere gushaka umugore usezerana agapfu gashaka uwa kabiri guterwa n'ibisazi bikica abantu uwa gatatu kubyara abana bamugaye bagendera hasi sokuru yari yarapfushe umugore wa mbere ashaka uwa kabiri arasara ibisazi biramwica data ashaka mama tubyara turi batandatu arapfa
ashaka kwa kabera arasara babyarana na papa umuhungu wavutse aremaye amara imyaka 8 arapfa nange nkoze ubuko imfura yacu ivukire maye rero hari igihe umuntu abari umurokora akijijwa akakugira ngo nejwe namaraso Yesu nta karande mfite gose mu mwuka turezwe tukaba bakiranutse b'Imana ariko mu maraso yacu imitima yiwacira dukurikira imitsi yiwacu kudashaka kwiwacu ubugumba nibindi bicika gute urasenga ugahangana na karande ugasaba Imana kwikuvanaho kandi kuvaho mu izina rya Yesu umwana wacu rero imyaka ine yose agendera hasi ni imfura yari yavukanye ibiro 5 n'amagara 300 ari umukobwa mwiza uruhinja rwiza ariko ntangira kwibaza mushyira muganga urumva umwana w'imyaka ine ugendera hasi izwi igerere muri base azi kuvuga yakabaye yiruka n'amaguru ye muganga aramusuzuma aratubwira ngo amagufa y'umwana arimo ibibazo muzashaka igara ryo kumusunikamo ntabwo azigera agenda ntekereza imbaraga zazuye ribera atazinyuzemo ntekereza abasazi bakize ntekereza imitima yakize ntekereza ibicuri Imana yagikize abantu ndatekereza nabantu ya uyu mukobwa ntagare nzagura ntagira gusenga mbira Yesu nitwumvikana uramuhagurutse agende n'utamuhagurutse umwice nzabyara abandi badasunikwa mu igare ngaya amasengesho nasengaga mu gitondo saa 6 kumugoroba umuntu w'Imana agomba kuba mu masengesho arimo kwizera kureme ibitariho bikabaho ukiyumvamo ko ibintu bishoboka nubwo byabikomeye cyakabiri ukaba umuntu uvana ibintu magambo ugashyira mu bikorwa gatatu kwiyaturaho ibyizi cyakane kutibagirwa ibitangaza Imana akoze mu buzima bwawe nkomeje muri ya masengesho madame akajya vatira atamana no kumva amasengesho y'umugabo arashaka kwica umwana wanjye namujyaye binduhije bambaze ni nge nzamusunika we ntazabahara turi mubi cyane ndi mubi panganye na karande nta gare tuzagura nta nubwo uzamusunika njyamye ninjoro marayika w'Imana araza mbona mwiyerekwa afasha umukobwa ariko reka nkubaze ikibazo gatoye iyo muvugana n'Imana ahanini ko mugaragara nkaho mutegeka mutari gusaba mbona irya ari umuntu ategeka utegeka igihe umvise washyizwemo ubutware bwo gutegeka Imana ategeka itangira asabwa buriya kuba ari ugutegeka kurimo gusaba dore impamvu ni iki Bibiliya iravuga ngo Yohana 15:7 ni muguma muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa gusenga mbwira Imana ngo uramwica tuzamushyingura tubabaye ariko tuzabyara abandi bazima cyakabiri nutamwicura muhagurutse agende harimo itegeko ariko ririmo gusaba impamvu ni iki nuko ntashaka kalande gutegeka mpanganye n'umuvumo wa kalande impamvu dutegeka hari imyuka mibi tuba tubona ihagaze tugomba kugira ubutware bwo kwitegeka uwo tubwira akorana natwe burya ni nk'umwana ari mu rugo aragenda akabwira papa akavuga ngo papa ngiye nshaka telefone ntabwo uko avuga ni ihame ni ugutegekana umubyeyi we ndashaka telefone ntabwo abanga none papa ngo nakwinyinze ngo wazangure telefone wapi impamvu yo gutegeka nuko turabana mu rugo dufite umugabane tuba twisanzuye nta kibazo dufitanye nayo none papa nk'urugero nk'ubu mfite umuhungu witwa Kwizera ni wa kabiri Kwizera yaraje arambwira ngo papa ngo ngiye ngo nshaka kungurira telefone nk'abo wa mbere mu ishuri ndamubwira nti mva nkubwire nta telefone nkugurira abanzu z'uru wa mbere n'uzuru wa mbere ndayiguha haragenda arabihirimbanira azari uwa mbere telefone ndayimo igituma usenga kuri ya nkutegeka uwa wumva ubwira mu byumvikanaho akumva iyo atabishaka arakubwira ngo mbere yo kuvuga ibyo ukeneye banza ukora ibi icyo gihe nyine akaguha kondisiyo cyangwa se ibwiriza rigenga uko uri gusaba impamvu ni uko tuba twisanzura mu rugo rwa data muri ya masengesho marayika araza kubita ingingo z'umwana aramunanura neza imitsi itangira guca mu maraso ye hanyuma igihe kigeze umwana ahagurutse rimwe aragwa kabiri aragwa gatatu aragwa ku ncura nyuma ahagurutse agendera ko asiga mbwiye ngo uzajya umukubita gatatu ku munsi kandi uzamukubita imyafu 21 kandi bihwanye n'iminsi 7 urumva ikintu yambwiye kirakomeye noneho ambwira ko iminsi 3 nishira umukobwa azabyuka akabwira inzozi ya Rose hanyuma rero yamara kuzimbwira umuntu yamukubise cyane nzamubwira ahaguruka byange ndeba kabiri noneho ubwa gatatu dutangire arahaguruka aragwa ndatsibura saa 6 ndongera yakubiswe iminyafu 21 gatatu ku munsi ahita ahaguruka gutyo nuko Imana amuhagurukije binyuze muri iyo nzira mu izina rya Yesu Kristo hanyuma rero ndagira ngo mvumbwire abantu banteze amatwi karande zivaho kubwo kwizera hari umumama umwe yitwa Adeline bene wabo ntibigeze babyara aza mu rugo arambwira ati none pasteur biriya munyigisho wigishaga yabanje kwimbwira ku rusengero kuri adepere cy'imicanga ndi kubwiriza uri kubwira abantu ko Yesu atanga urubyaro nge nabuze abana kandi bakuru banjye bagiye kuraguza Tanzania na Congo nta mwana bigeze abona mfite ubutunzi ariko ndi ngumba ndabwira ni mama urizeye ati wemera ko Yesu yaguha umwana ati narizeye ahubwo yarabanyimye ndabwira nti ushase mu rugo tugusengera Imana zaguha urubyaro umva karande y'iwabo ntibabyara ndabwira nti cyatumye mama wawe ashaka akababyara ni nako nawe uzabyara
ngira madamu ntufate mu ndaya nanye nashyira ikiganza ku mutwe we duhamagaza urubyaro. Natangiye kwiyumva muri ngiye ndavuga nti mu ijuru hari zahabu, ibirahure bya zahabu bibamo intanga. Nuko nabyiseraga. Icya kabiri n'umugore wanjye harimo izindi ndazitegeka zimujyemo. Ko n'abazungu bafata intanga z'umugabo n'iz'umugore ugatanga miliyoni nyinshi bakazihuza, umwana aranze kwirema karemwa. Ubwo ni uburyo buri fuzikari bigaragara. Noro nanjye mu kwizera nuko tubigenza. Mbwira madamu nturizeye. Uko twategeka intanga zikurimo zikajya mu ntanga z'ingumba ati cyane. Afata mfata umutwe we nafata mu ndaye turasenga. Ndavuga numva ntanga zi n'umugore wanjye ndabategetse kujya muri uyu mama nge na bya abana batatu n'abandi basigaye nyuma mwese mwitabira hangaha. Hanyuma nabati n'iziri mu ijuru izakoze kuri Elizabeth umukecuru na Sara na Hana mwese mbahaye itegeko kwinjira muri umugore niba ari karande ndamenagura imivumo yose ndatura urubyaro mu izina ry'Uwiteka. Ndavuga ati mama agenda Imana iguhaye abana nkoresha impano yo kwizera no gukora ibitangaza. Amezi abiri nkurikirana bya bindi navuze ko byabaye nsanga arimo arakiragura aravuga ati pasi ati byanyuzemo we yabyabahungu babiri tugomba kubaho dufite kwemera ko ibintu bishoboka byo nibitangaza Imana yankoresheje maze kumvira umuhamagaro no kuba murimo w'Imana. Tagiye muri byinshi ndagira mu mpinire bugufi dusenga Imana ngira ngo kindi gihe nzajya mbivuga mu ngisho ndabivuga n'ahandi n'ahandi no gutanga ubuhamya gutyo. Rero wowe ugira ibyiringiro kandi usenge wizeye Imana izakugirira neza. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo dusoza ubuhamya. Mana mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubutware ndagushimiye kubanteza amatwi bose. Tanga umugisha ku bagabo n'abagore, tanga umugisha ku basore n'inkumi, tanga umugisha muri Afrika, Asia, Uburayi na Amerika, Oceania na Australia aho hantu hose. Mbaraga zawe nyinshi zikora itangaza bikomeye. Ndasengera ingumba zitabyara ndatura urubyaro. Ndasengera abarwayi birwara bitandukanye ndasenze muri uyu mwanya. Coronavirus icika imbaraga mu isi yose ahantiri. Uwiteka nyiringa bitoro wavuze ko nidusenga uzatwumva kandi ugakora ibikomeye. Ibyo nibyo Luka yavuze mu nyandiko yavuga ko hazaba indwara z'ibyorezo. Biri mu byahanuwe kweri ariko ufite imbaraga zibasha kubihagarika mu gihugu cyacu bigahagarara, Afrika yose bigahagarara, Uburayi bigahagarara, Amerika bigahagarara, Oceania bigahagarara, Australia bigahagarara, ahantu hose mu mbaraga z'amasengesho ibintu byose birakunda mana. Reka habeho umuti cyangwa urukingo igihugu cyose isi yose yumve ko byakoretse kuko abera basenga. Turagushimye Imana nyir'imbaraga. Nsengeye abakobwa bagumiwe mbasabye abagabo muri aka kanya. Ndamenagura za karande ndirukana umwuka w'ubugumba ndahagarika za sida na kanseri n'imitima buri kintu cyose nyambuye imbaraga nonaha. Ndakuraho imyuka mibi yose turi imbaraga zidasanzwe. Ndasengera ingumba zitabyara ndabahesha umugisha wo kubyara muri aka ka. Ndategeka mu izina rya Yesu Kristo abonzi ntabo ntazi mwakira umugisha wo kubyara kandi Uwiteka nyiringabo oemeye ko batazagira urubyaro nibakira imbaraga zabafasha kwihangana. Iyo wabigennye gutyo ubwo ari kuwabigennye ariko hari impamvu nyamara yabera abasenze ujye uhindura byose bigahinduka kuba bishya. Urakoze nyiringabo Imana umugisha abantu bose bazakurikirana ubuhamya imitima y'abantu bayigubwe neza mu izina rya Yesu Kristo amen. Mana bahumugisha bene data bakundwa bakurikiye ubuhamya mu izina rya Yesu Kristo amen.